Ni mu mugezi wa Nyabugogo ku kiraro gitandukanye umurenge wa Muhima wo mu karere ka Nyarugenge n'umurenge wa Gatsata ho mu karere ka Gasabo ahari ubucuruzi bwo kwambutsa abantu ku mugongo aho bamwe mu bavuganye na BTN TV badutangarije ko ari imano yabamanuriye nyuma yuko ngo hari imihanda itarimo gukoreshwa bakagana igishanga cya Nyabugogo baba bava ku gisozi cyangwa se ku muhanda wa Puaruru kuri aba bambutsaga abantu ngo kuri bo ngo ni igikorwa cy'ubutabazi ngo kuko udafite amafaranga bamufasha kumwambutsa abatayafite bo bakavuga ko bitenye iki kuko byashyira ubuzima bwa muntu mu kaga mu gihe bari kwambuka muri uyu mugezi ndetse n'imungenge z'icyorezo cya coronavirus cyaturuka ku bucucike no guhekana ubutabazi kereka umuntu kugiriye neza abonye ibyo umukorenda akaguha iryo jana ariko ntarebe n'umugati ariko nabo ubuntu bari kuzamo datukabatwara Nese umuntu wawe yaza ukamuca amafaranga umukecuru turi kumutwarira ubuntu n'abana umukecuru abana turi kubajyanira ubuntu uriya mwaka ese nawe wayampa nkayemera n'abantu bari kwambuka ndetse n'uko imihanda yose bayifunze twe byatuyobeye pe cyari cyo kwitegura akajya mu ntara none babafunze bari gushaka ari inzira zo gucamo kugira ngo bajye mu ngo zabo abandi bajye mu ntara nkanjye hariho ndabona bikabije nk'umuntu nyine bari barabyumvise yakagombye kuba ari abantu yageze yabaritse umunsi wose bakabanza bakagera mu ngo zabo abana aho byabeshi byabayeho bibatunguye kuba tubuze aho tunyura twagira umva re ibingibi ahubwo ni nk'abashoboye gutanga ibibazo mwadutangira ibibazo ubu twagushisha icyifuzo ni uko bareka tukanyuraho inzira zizi naho kuza kunyura ahangaha se muri iki gishanga muri iyi nshayo urabona ubu ari ubuzima tuhakura kandi noneho aba bantu bangana bati n'ubundi tugomba kuhandurira magana abiri urabona ko iteka yanyambukije bameze umugongo na gahunda tugomba gushima twabanje kwikuruza tumanuka twikuruza nanze deza tuvuganire nyine reba abantu bose buze hariya mu nzira cyifuza nuko bareka abantu bagataha wende ejo bakaba aribwo bazabatangira bakanyura hano duhagaritse turimo turakata hano mu gishanga y'ubuvuke mahugu kuko abantu barimo kugenda batembamo abakecuru n'abantu bakuze bose bagateguza uyu munsi ukazatangira ejo wenda icyifuzo ni uko bareka hano bakanyura muri ya mihanda mizima babacisha umunara n'amazi umukecuru bari gutanga amafaranga bakamwambutsa bakamuheka mu mugongo magana abiri icyifuzo nyine twatanga nibareke nibafate wenda umuhanda umwe bavuge bati hano hari imihanda ibiri bati umuhanda umwe ni w'abantu bari kuva mu rugo bari kuza guhaha undi ni w'abantu bari kuva mu isoko baranyura mu bataha oya njye ndashima imana yuko njyewe ntambutse nta kindi oya njye nzi kwiyambutsa turabona bimeze nabi kubera ko reba hariya harimo sarabeto harimo ibintu abantu barimo bahanyura bikajomba nk'abakecuru badashoboye nyine uri kubona ko bimeze nabi pe muduhe inzira tunyure reka ni ikibazo kitoroshye kubera ko umuntu agira isusumira ari ahantu habi cyane ari ibiziba atari amazi na meza n'abana bari kujya bakuraho amabuye twomokeragaho bakayakuramo ngo bari kwanga kubishyura ndagerageje kubera yuko byari bitoroshye nyine ndagerageje nishingikiriza abandi bantu ndahambuka ni umwana w'umwaka n'igice nari nzi ifite ariko kubera ko nabuze uko mbigenza nyine niroshye bakomeza bavuga ko bari ko bakagenda kuko bamwe ngo bari kujya guhaha cyangwa se kujya gushaka serivisi zo kwa muganga nyine ngewe ndi kwifuza yuko baduha inzira noneho ubundi bwo tukazajya tubona aho dutambuka noneho ubundi bwo kugira ngo abagenzi batazajya bagwamo hariya mu mazi kandi urabona hariya ni mu mazi baduhaye inzira abagenzi bakajya babona ahantu batambuka icyifuzo ni uko bareka tukanyuraho inzira ziri ariko ntituze kunyuramo mwiyisayo muri aya mazi tugwa bivuze nuko baduha inzira ndetse ko hariya bafunze bakaduha inzira neza tuzajya ducaye tujya guhaha mwadufasha nyine niba ari no gupima niba ari n'iki mugashyira inzira nziza abagenzi banyuraho mukabaha aho banyurira mukabigenzura namwe nka leta icyifuzo nyine ni uko bareka abantu bakanyura mu mihanda mizima nyine bakaba bati we ni inzira abantu baracamo ni iyi ngiyi
ariko ari inzira nzibone se mwa yamazi ko n'umuntu ashobora kuvunikiramo cyangwa n'umwana akagwamo urumva n'ubundi yaba ari ikibazo. Ubwo yari kuri televiziyo y'igihugu Professor Shyaka Anastase yatangaje ko abaturage bahawe igihe cyo kwitegura haba bo imyanzuro yasanze batari mu ngo zabo cyangwa se abajya guhaha kugira ngo bizabafashe mu rwego rwo kubahiriza iyi gahunda ya guma mu rugo izamara iminsi 15 nk'uko inama y'abaminisitiri yabyemeje kuri wa 18 Mutarama. Jambi Kamanzi Semigabo, PTN TV, umujyi wa Kigali. Nanze deza. Mutuvuganire nyine no reba abantu bose buze hari ya nzira. Kifuza nuko bareka abantu bagataha. Wendeje bakabari bwo bazabatangira bakanyura hano. Duhagaritse tumo turafatana mu gishanga. Yuvuke maho. Kwa abantu bamwe kugenda batembamo abakecuru n'abantu bakuze bose. Bagategura umunsi bagatangira ejo wenda. Kifuza nuko bareka hano bakanyura mihanda mizima. Bacishimura n'amazi umukecuru ari gutanga amafaranga bakamwambutsa bakamuheka mu mugongo ari gutanga amafaranga ku muryango mwambutse umuntu 200 cyifuza nyine twatanga nibareke nibafate wende umuhanda umwe bavuge bati hano hari imihanda ibiri gato umuhanda umwe ni w'abantu bari kuva mu rugo bari kuza guhaha undi ni w'abantu bari kuva mu isoko baranyura mu bataha nyine ngewe ndindi kwifuza yiko baduha inzira noneho ubundi bwo tukazajya tubona aho dutambuka noneho ubundi bwo kugira ngo abagenzi batazajya bagwamo hariya mu mazi kandi urabona hariya ni mu mazi baduhaye inzira abagenzi bakajya babona ahantu batambuka ni abantu bari kwambuka bitewe n'uko imihanda yose bayifunze natwe byatuyobeye pe cyari igihe cyo kwitegura bakajya mu ntara none babafunze ari gushaka ari inzira zo gucamo kugira ngo bajye mu ngo zabo abandi bajye mu ntara nkanjye hariho ndabona bikabije ariko nk'umuntu nyine bari warabyumvise yakagombye kuba ari abantu yageze yabaretse umunsi wose bakabanza bakagera mu ngo zabo abana bo bya benshi byabayeho bibatunguye batubuze aho tunyura twagerageza umva re ibingibi ahubwo ni nk'abashoboye gutanga ibibazo mu dutangira ibibazo ubu twagushisha icyifuzo ni uko bareka tukanyuraho inzira zizi naho kuza kunyura ahangaha muri iki gishanga muri iyi nshayo urabona ubu ari ubuzima tubakura kandi noneho aba bantu bangana bati n'ubundi tugomba kuhandurira 200 naniye witeka yanyambukije bamete umugongo na gahunda tugomba gushima twabanje kwikuruza tumanuka twikuruza Thank you.
neza. Ya.